Muraho, mumeze neza? Murarya, mukarya, mukanya. N'ubu ibintu ari amahirwe masa yo kuri uyu munsi wa Kristo. Bavandimwe, duteranye hano niwowe muri uno mudugudu wacu wa Kibugembe, tugiye kwiga kuri ikintu gikurikira cyambabazi. Nkimara gutsinda, numvise yuko ngo hari ikibazo cy'Abisilamu bigize akarangazare, bakaba baje kisilamu. Ese harya uwo munsi wa Isirayidi nkaba nshaka kumenya icyabiteye, cyatumye haba makuru yo irawu yabo, ariwo munsi wabo mukuru bita Irayidi. Ubundi Irayidi, cyangwa tumenye ngo Irayidi ni Yesu uba wavutse, Yesu uba wapfuye, Yohani, ni Petero, ni Matayo, ni Igihe kintu umaze kumva cyo ngo abakristu mukunda igikoma, kandi Abayisilamu ntabwo banywa igikoma, banywa amazi. Ariko namwe ngo mukwiye kwikosora, sibyo? Batanga. Uzi yuko jyewe nagendeye mba mu barokore, njya muri Isilamu, ariko bihandagaje baranyima ngo ni ukubera ko nta byumweru 2 byonyine njyayo. Ibyumweru 2 byonyine. Nawe uzabyemera. Guhindura idini ntabwo byemewe, sibyo? Uburyo warukurikiye idini, warabatira, warakomera, warahaze. Ariko ntabwo nabikoreye, niyo mpamvu. Ubu iyo ugiye kunywa ujyana amazi. Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Jyana, wabona ukijyana ibintuze, ibisusa. Nta kintu uzi, igitekerezo kizima. Uyu mugabo akomeje gutanga ibitekerezo by'ubugoryi. Don't Sinzi suffocate. impamvu, ariko nta kintu uzi A igitekerezo. town hall different from Linda harabu Blue Kidu. Bulaba. Ni ukugira ngo twese uko turi hano tugomba kumenya ko wenda niyo batwibye iyo rayidi tukaba tutayizihiye, ntabwo turi Abasilamu bya nyabyo. Buri gihe rero muri bano bantu bose turi kumwe, buri wese niba asengera mu Bakatolika agomba kumenya ngo arizihiza Noheli, niba ari umunsi w'irayidi agomba kujya kwizihiza irayidi kuko abisengeramo. Ako kantu ni sawa Ntibibabarire cyane. rero, kuko ibyo byose ntabwo byari ibyabo kabisa. Uyu mugabo ni mu mukomera amashyi, arayakwiye. Ushobora kwanga kuyakoma, kuzana imbere ukayakoma wenyine. Haguruka, haguruka nkwereke, haguruka. Reka mbwire. Haguruka. Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Imbesiri yaremwe imbere yari kugira. Yewe, uko byumva, numvaga kubera inzara twari dufite twari kujya kubazoba iyo rayidi. Umusenzi turashize none. Nanjye umuntu ufite ikibazo. Ariko ubu ngubu birashoboka agiye kuntu wankura mu rugo nturanye na Ramazani, ukanza aha ngaho uza ngo ugiye no Bite byawe?